Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje, muri kumwe nanjye Mame Ebenezer. Karibu dusenge. Umusaraba wa Yesu we wadukijije ibyaha. Umusaraba wa Yesu wadukijije ibyawe. Umusaraba wa Yesu wadukijije ibyaha. Abana bato tubimenye, uwo mwami yadukijije ibyawe. Umusaraba wa Yesu we wadukijije ibyaha. Iyo igorogota Yesu we, umwami we yadukijije ibyawe. Umusaraba wa Yesu we wadukijije ibyaha. Yemwe uyu mwanya tubimenye, uwo mwami yadukijije ibyawe. Umusaraba wa Yesu we wadukijije ibyawe. Umusaraba w'umwami wanjye we, yabambweho wanyijije ibyawe. Umusaraba wa Yesu we wadukijije ibyaha. Amaraso ya Yesu yewe yarambatuye. Amaraso ya Yesu yewe yarambatuye. Haleluya. Amaraso ya Yesu yewe yarambatuye. Ayo maraso we, amaraso ya Yesu yewe yarambatuye. Uyu mwanya amaraso ya Yesu yewe yarambatuye. Ayo maraso, amaraso ya Yesu yewe yarambatuye. Yewe yarambatuye. Haleluya. Yewe ntabwo nyirimbata y'ibyaha. Yewe yarambatuye. Ayo maraso yewe yarambatuye. Amen. Haleluya. Reka dusome Zaburi ya 24 umurongo wa 7 kugera ku wa 8. Zaburi ya 24 umurongo wa 7 kugera ku wa 8 haravuga ngo, mwamarembo mwe nimwunamuke, mwamarembo y'iteka mwe nimweguke, kugira ngo umwami w'icyubahiro abyukuruke. Uwo mwami w'icyubahiro ninde? N'uwiteka ufite imbaraga n'amaboko. Haleluya. N'uwiteka ufite amaboko yo kurwana. Amen. Mwamarembo mwe nimwunamuke, mwamarembo y'iteka mwe nimweguke, kugira ngo umwami w'icyubahiro abyukuruke. Umwami w'icyubahiro ninde? N'uwiteka ufite imbaraga n'amaboko. N'uwiteka ufite amaboko yo kurwana. Haleluya. Haleluya. Iki gitondo haguruka usenge, fungura umunwa usenge. Burakeye, kanguka, senga. Gira icyo ubwiye Yesu, umwami w'abami. Reka tumushimire umwami w'icyubahiro, Uwiteka, umwami w'icyubahiro, umwami Kristo wadupfira, umwami n'umukiza mu bugingo bwacu. Ahimbazwe. Tumushimira duhaye ubuntu, tumushimira duhaye umunsi, tumushimira uyu munsi wongeye ku bugingo bwacu, ku buzima bwacu. Tumushimira turemeye umunsi ngo tuwunezererwemo. Reka dusenge. Haleluya. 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 Imana ishimwe. Uwo mwami w'icyubahiro ninde? N'uwiteka ufite amaboko. Ku murongo wa 8, uyu murongo wa 8 wanejeje cyane. Uwo mwami w'icyubahiro ninde? N'uwiteka ufite imbaraga n'amaboko. N'uwiteka ufite amaboko yo kurwana. Sigaho kwirwanirira. Uwiteka yaje kukurwanirira. Ngiyo mwaramutse. Uwiteka amaboko ye yazanye ngo akurwanirira gutsindishiriza, dutsindishirize, atuneshereze.
ngo uwo mwami w'icyubahiro ninde. Haleluya. ngo mwamarembo mwe nimwunamuke, mwamarembo mwe y'iteka mwe nimweguke, kugira ngo umwami cyama tukemerera umwami akaturwanirira, cyama kwirwanirira bikavamo tukemerera umwami akaturwanirira, icyama ibyacu imbaraga z'umuntu zikavamo, ahubwo imbaraga z'Imana akaba arizo zikora. Icyama inzishingikirizo twari twishingikirije tukemera zikavamo, ahubwo tukishingikiriza ku mwami Yesu, umwami wacu, umwami Imana, umwami gitare, uwo mwami w'icyubahiro. Icyubahiro cye kijya kirwanana, nabibonye, amaboko yajya akorana, nabibonye, nawe warabibonye. Ongera wemerera Imana, ongera wemerera Uwiteka, umubwire ngo mwami ngwino ndwanirire, ndwanirira ahangaha, ndwanirira muri situwasiyo. Bwira umwami ngo ndwanirira, bwira umwami. Haleluya. Mubwire, fungura umunwa usenge. Reka dusenge Imana. Papa ndagushimiye, uduhaye ubuntu, uduhaye umunsi, turagushimiye mwami, turaguhimbaje gitare. Shimwa uvuge ngo tubeho tukabaho ibikemera kubw'icyubahiro cyawe mwami. Ndasenze uyu mwanya, Kristo mwiza nyiricyubahiro, rambura ukuboko kwawe nyiricyubahiro we, imbaraga zawe nuturwanirire, nuturwanire muri iki gihe. Hari aho tutabona inzira, nuturwanirire, aho tutabashaga kunyura nuturwanirire, imbere n'inyuma nuturwanirire, intambara tuzi nizo tutazi nuturwanirire, hafi na kure nuturwanirire, mu kirere nuturwanirire. Wigeze kurwanirira kumanuza abamarayika barwanirira Danieli, ibyo byari byadindiye bimugeraho, nuturwanirire natwe. Hari ibyacu aho tugukeneye ubutabazi, aho dukeneye gutsindishirizwa nawe, turwanirire mwami. Uyu munsi nyuma yo kuduhaye umunsi n'ubuntu, natwe turagushimiye ubuntu bwo kubaho, turagushimiye mwami. Uyu munsi turwanirire, uyu munsi ku kwezi turwanirire, mu bihe turimo turwanirire, iminsi yacu yo kubaho turwanirire, uturwanirire mwami. Ni henshi twagerageje kwirwanirira, ariko mwami tugirira imbabazi, imbabazi zawe. Ni henshi twagerageje kwicira inzira, ariko mwami tugirira imbabazi. Ni henshi twakoze nk'abantu, ariko we kora nk'Imana. Uwiteka kora nk'Uwiteka ufite imbaraga n'amaboko. Imbaraga zawe zidutsindishirize, imbaraga zawe ziboneke, imbaraga zawe nizikore. Turakubona mwami udutsindishiriza, Yesu udutsindishiriza, Mwuka wera udutsindishiriza, nyiribihe we udutsindishiriza, ijoro nirudutsindishirize, Uwiteka dutsindishirize, Elishadayi we. Imbaraga zawe nizikore, amaboko yawe naturwanirire, uturwanirire mu bantu, uturwanirire hafi na kure, uturwanirire mu maserivisi, uturwanirire mu miryango, uturwanirire mu rubyaro rwacu, uturwanirire imbere n'inyuma, uturwanirire ku byari biduteye, uturwanirire uyu munsi, uturwanirire, uturwanirire, uturwanirire mwami. Twakirwanira ntibyemere, twabikora tugatsindwa tukananirwa kuko turi abantu, ariko wowe nudutabara. Amaboko yawe akomeye, amaboko yawe akomeye mwami. Afate mpira ndi maboko yose yaradufashe, afata mpira amaboko yose yaratwirukankanye, afate mpira amaboko yose yaratwubikiriye, afate mpira amaboko yose yashakaga kwiha mu byacu, ibyafataga ibyacu, afate mpira amaboko yose yari yiroshye mu byacu, afate mpiri Yesu amaboko y'abagome, amaboko y'inkozi z'ibibi yaratfashe mu byacu, afate mpiri, afate mpira amaboko yawe adufatire mpiri, amaboko yawe aduhorere, amaboko yawe mwami tuyabona dukorere, amaboko yawe dukorere. Amaboko yacu yananirwa, ariko amaboko yawe Mana. Haleluya. Amaboko yawe adukorera imirimo n'ibitangaza, amaboko yawe adukize, cya kiganza cyawe amaboko yawe adukorere mwami. Ubuzima bwacu buhinduke, impinduka, impinduka ku mazina yacu, impinduka mu buzima bwacu, kubwa amaboko yawe akomeye mwami, kubwa amaboko yawe maremare, kubwa amaboko yawe magari. Yesu amaboko yawe adufate, adutwikire, amaboko yawe nadutwikire, amaboko yawe nadutwikire, amaboko yawe akore muri domene zose z'ubuzima bwacu, amaboko yawe atuzenguruke mwami w'abami, amaboko yawe mwami tuyumva, amaboko yawe. Haleluya. Amaboko yawe, amaboko yawe mwami aduhesha ibyacu, aduhesha amasezerano yacu, amaboko yawe naduhesha ibyacu, amaboko yawe mwami. Twe twaragerageje ariko ntacyo twabonye, ariko amaboko yawe yo. Haleluya. Yes, amaboko yawe, amaboko yawe mwami
amaboko yawe ahure n'amaboko yacu, maze amaboko yacu akomereye gutenebuka. Amaboko yawe mwami ahure n'amaboko yacu, maze amaboko yacu mwami akoreshwe nawe. Udukoreshe amaboko yacu akoreshwe nawe mwami. Amaboko yacu mwami yakomeze mu gihe ngiki. Amaboko yacu nahure n'amaboko yawe Yesu, maze uhaba amaboko yacu ahabwa umugisha. Amaboko yacu ahabwa umugisha, amaboko yacu ahabwa umugisha, kuko yahuye n'amaboko yawe mwami Imana. Haleluya. Amaboko yacu yavumure, amaboko yacu yemerwe, ibyo dukora byemerwe, mu kazi kacu byemerwe mwami. Amaboko yacu haleluya, kuko yahuye n'amaboko yawe. Tuyahuje n'amaboko yawe, kuko yahuye n'amaboko yawe mwami. Haleluya. Akora ibyiza, akore neza mwami Yesu. Izina ryawe nirihimbazwe. Uwiteka no ugira neza, mwami w'abami, mwami w'icyubahiro. Tuguhaye icyubahiro, ni wowe mwami Mana. Tuguhaye icyubahiro, tuguhaye icyubahiro izi saha, tuguhaye icyubahiro uyu munsi, tuguhaye icyubahiro kuri buri saha. Icyubahiro kibi cyawe, icyubahiro ni cyawe mwami. Icyubahiro ni cyawe mwami Yesu. Icyubahiro ni cyawe mwami Yesu. Icyubahiro ni cyawe mwami Yesu. Icyubahiro ni cyawe Mwuka wera w'Imana. Mwuka wera w'Imana uramburiye amaboko, akira icyubahiro. Mwuka wera w'Imana akira icyubahiro. Haleluya. Turagushimiye papa, urakoze papa, urakoze papa mwiza, urakoze Elishadayi, urakoze papa. Himbazwa none n'iteka ryose. Amen. Imana ishimwe. Niba utarakora subscribe cyangwa se ari ubwa mbere, ureke subscribe, kandi mwibuke mujye mukora share, usangize n'abandi wabyutse bisengere, bige kwisengera. Amen. Imana ishimwe. Shalom, umunsi mwiza.